Bahaye ikaze bayobozi bayibuka mu mpande zitandukanye z'isi, nkaba nabatumiye uyu munsi ngo tuganire uko murimo mutegura kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi. Mbere y'uko dutangira ikiganiro, nagira ngo mbwire abatwumva, abatumirwa banjye, harimo Murangira César uri mu Busuwisi, uyobora ibuka mu Busuwisi. Hakaba Shimye Janson uyobora ibuka muri Amerika. Hakaba Christine Safar uyobora ibuka mu Buholande. Hakaba Jacqueline Mukandanga Blam uyobora ibuka mu Budage, na Naftali Ahishakiye uhagarariye ibuka mu Rwanda. Turi kumwe kandi na Etienne Nsanzimana uhagarariye uyobora ibuka y'Ubufaransa. Akaba kandi ibuka France ari nayo iyoboye ibuka Europe. Ibuka Europe ikaba ari umuryango ugizwe n'amayibuka yose ari hano mu Burayi. Nkaba rero nishimiye kuba ndi kumwe namwe kugira ngo tuganire nk'uko natangiye mbivuga, uko murimo mutegura kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi. Twakagombye kuba turi 8, ariko hari perezida wa ibuka Belgique, Félicité Ryamukuru, utabashije kuboneka, ariko igihe yashakira kuza turaza kumwakira, yavuze yuko ashobora gukererwa. Mu gutangira rero iki kiganiro, nagira ngo kuko turi benshi, tubwire umunyarwanda wese aho aherereye, cyane abo muhagarariye, muvugira mu miryango yanyu, uko uyu mwaka muteguye iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 27. Kadutangirire, reka tube galant, tutangirire mu Budage. Jacqueline Mukandanga, nagira ngo mutubwire mu Budage muri ibuka gitangira, na byiza yuko nabyo mu bitubwiraho aho muhagaze uyu munsi muri ibi bihe bitoroshye byo kwibuka mu bihe bya COVID-19. Umwanya ni wanyu, Mukandanga. Murakoze Karirima. Najyanye n'Umukandanga Blanc Jacqueline, mpagarariye ibuka hano mu Budage. Ndacyari ntoya, umwaka ni uwa 2. Urebye iki ni igikorwa cya 2 tugiye gukora turi nkayibuka nk'ishyirahamwe, kuko n'ubundi busanzwe twari dusanzwe tubikora. Nk'uko rero mubizi, ntabwo ari twe twenyine hano mu Budage, ku isi yose namwe mwese niko bimeze. Tugomba kwibuka dukoresheje ikoranabuhanga, kuko ntabwo dushobora guhura kubera icyorezo cya COVID-19. Igikorwa cyo kwibuka tugifatanije, ibuka ishyirahamwe tugifatanije na ambasade yacu hano mu Budage. Dukorera amanama hamwe, kungurana ibitekerezo n'ibyo tugomba kuzakora, hanyuma tukazahura nyine ku munsi, ku itariki ya 10 wa gatandatu ukurikira. Tugerageza buri gihe gufata weekend ikurikira itariki ya 7, kubera akazi abantu bataboneka. Ubu ngubu kubera COVID wenda ntabwo twari kubijyaho cyane, ariko kubera ko tutari tuzi uko bizaba bimeze, hari abafite abana, hari abakora kwa muganga, noneho tugahitamo gufata weekend ikurikira itariki ya 7 kugira ngo abantu bose bashobore kuboneka. Kwibuka rero tukaba tuzabikora kuri Zoom,
twatanze uko abantu bashobora kwiyandikisha, na n'ubu ngubu abashaka batangiye kwiyandikisha n'abandi bazakomeza biyandikishe, tukazabikorera kuri Zoom, tukabikora ku itariki ya 10 duhereye saa 7, ni amasaha 2, abantu bashobora kwinjira guhera saa 6. Muri uko kwibuka kwacu harimo ibice bitatu. Igice cya mbere aricyo cy'ingenzi twagihariye kwibuka abacu, kuvuga harimo ijambo ry'ibanze, harimo gucana buji, kwerekana amafoto y'abacu bagiye, harimo abana bazaduha mesaje n'indirimbo. Twashatse ko abana bazatanga mesaje muri kino gice, kubera ko uyu mwaka twashatse kugira ngo abana, urubyiruko ari bo tuzashyira imbere mu buryo bwo kwibuka. Igice cya kabiri kizaba icy'inyigisho, kizabimburirwa na témoignage y'umwana w'umukobwa warokotse jenoside afite imyaka 5, hanyuma akazadusangiza ku kurokoka kwe imyaka 5 n'ubuzima bwakurikiyeho. Murabyumva ibyo muri jenoside, byinshi ntabwo abyibuka ko yari mutoya, azadusangiza uko abyibuka, adusangize n'ubuzima yagiye ahura nabwo, ingaruka byamugizeho nyuma mu buzima bwe. Tuzabonaho rero n'ibiganiro bindi bitandukanye. Ikiganiro cya Murangira César uzadusangiza kwibuka mu nyandiko, akamaro kabyo nuko abantu bagomba kwiteza imbere. Hanyuma tuzaboneraho rero n'ibiganiro Etienne nka perezida wa Ibuka Europe uzatuganirira. Tuzagira umushyitsi wo muri CNLG uzatuganirira. Muri iki gice tuzakira n'abashyitsi. Dufite perezida wa Jimerage hano mu Budage, ambasaderi n'abandi twatumiye batari badusubiza. Aho nabo tuzabakira, tubahe ijambo ryo kubaha umwanya wo kugira icyo batugezaho. Harimo n'ijambo ry'ambasaderi. Igice cya gatatu tuzagiharira kungurana ibitekerezo. Aha tuzakora ibice bibiri. Igice kimwe kizaba mu Kinyarwanda, kizaba kiyobowe n'umwe muri twebwe, ariko abashyitsi tuzaba dukeneye muri icyo gice cya kabiri harimo César, hakabamo na Aline Kurawige, ari nawe uzaduha témoignage. Bikazaba mu rwego rwa travail de la mémoire mu Kinyarwanda, no kuba umuntu yababaza ibibazo. Noneho mu yindi groupe ya kabiri twabikoreye urubyiruko, cyane cyane abana bavutse n'ahangaha, twizera ko bazaza. Tukazagikora mu Kidage, kigakorwa n'umudamu hano, umudagekazi uyoboye ishyirahamwe Les Amis de Jiva Haviva. Iryo shyirahamwe akaba ari ryo muri Israeli, we akaba yiyoboye hano mu Budage, aho ashaka kuganira n'urubyiruko n'abana travail de mémoire, uko urubyiruko rushobora gukoresha remedia z'ubu ngubu kugira ngo zigumane en contact, bajye beshanje. Ibyo rero kubera ko twashatse kwifokaliza ku rubyiruko, ku bana, kandi abana bavukiye n'ahangaha bavuga Ikidage. Ni ikibazo tujya dukunda guhura nacyo, usanga bavuga bati bijya mu Kinyarwanda ntabwo tuza, ariko twashatse kugira ngo dushyiraho iki kintu cy'umwihariko cyo mu Kidage kugira ngo bashobore kubasobanurira. Ikindi twihariye ni uko ntabwo tukihariye, ni ukuvuga ngo tujya tugira ikibazo cy'indimi. Ikidage ni ururimi rukomeye,
bikaba byatuma iyo tuvuze mu kinyarwanda abo mu Budage bataza, twifuzaga kuzakora ku buryo tuzajya dushyiramo gusobanura mu ndimi, kuvana mu cyongereza wenda ku muntu uzavuga mu cyongereza cyangwa kuvana mu kinyarwanda kuzakivuga mu kinyarwanda tukagishyira mu kidage. Turacyabyigaho ariko twizeye ko tuzabigeraho, tuzagerageza. Ndumva muri makeya ari ibyo ngibyo. murakoze Mukandanga, perezidante wa Ibuka mu Budage, maze kutubwira gahunda zanyu uko zimeze. Birumvikana ko umunsi mwawuteguye neza kandi mutekereza n'urubyiruko, mukaba hari ibizakorwa mu ndimi urubyiruko rwavukiye aho ngaho rukahakurira rwumva, n'ibizakorwa mu buryo busanzwe, kandi birerekana n'uburyo mufatanya n'andi mayibuka ko abatumirwa banyu harimo na bagenzi bawe bayobora, muzafatanya gutanga ibiganiro n'ibintu umuntu yakwishimira. Reka tunyarukire rero mu Buholandi, Den Haag. Christina Safari uyobora Ibuka mu Buholandi, gahunda yanyu iteye ite? Murakoze Karirima kumpa ijambo kugira ngo mbagezeho uko turiho dutegura kwibuka 27 tubigeze kure. Dufatanyije na ambasade y'u Rwanda hano mu Buholandi, tukaba tuzakora uwo muhango ku itariki 7 z'ukwa 4 saa 9 kuri YouTube live. Hakazaba dufite abatumirwa, dufite umutumirwa ari we ambasaderi w'u Rwanda mu Buholandi, Olivier Jean Patrick Nduhungirehe. Tukaba dufite umutumirwa witwa Paul Heitz, akaba ari umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga mu Buholandi. Tukaba dufite na Carmen Agius, perezida w'urwego rushinzwe kurangiza imanza z'inkiko mpanabyaha ERMCT. Hakaba hazabaho n'ijambo ry'umukuru wa Ibuka uhagarariye Ibuka ari we jyewe, bikazaba ku itariki 7. Hanyuma kuri iyo gahunda hateganyijwe n'ubuhamya bw'uwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ari we Naira Clarisse. Hanyuma hakaza gushyirwaho abantu bahagarariye, abambasaderi bahagarariye ibihugu byabo hano mu Buholandi, bose bazacana urumuri rw'icyizere bari kumwe n'inshuti z'u Rwanda, ndetse natwe twese abanyarwanda tubinaha tuzacana urumuri rw'icyizere. Hanyuma nyuma y'ibyo tukaba dufite konferanse izaba ku itariki 17 z'ukwa 4. Konferanse yatumiwemo abantu bakomeye. Hazaba konferanse ivuga ku ipfobya rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hazaba harimo abantu bakomeye, hazatumirwamo abantu bakomeye. Hari abo tutari twamenya neza, batari badukonfirima, ariko barabikora muri iki cyumweru, niyo mpamvu ntavuga amazina yabo, ariko bazaba bahari, bazabazwa ibibazo siritu byerekeye ipfobya rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo tukaba duteganya n'umugoroba w'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Turacyadisikita ku munsi kuko twashakaga kubikora ari ku mugoroba, hakazamo abantu babishaka, abantu bose bumva bibafasheho, bumva ko ari ibintu bya ngombwa, siritu muri iki cyorezo cya Jenoside, muri icyo cyorezo cya COVID-19 kitubangamiye. Hakaba hari abantu tuzakora Zoom
tukidagadura tukavuga ubuhamya, ushatse kugira icyo avuga akakivuga. Uwo munsi nawo ntabwo twari twadesida neza date, ariko izaza mu minsi iri imbere. Muri make byari ibyo, ubwo nihagira ibindi mumbaza ndabasubiza. Murakoze. Murakoze cyane Christine Safa kuduha gahunda yanyu uko iteye. Biragaragara ko mu Buholandi mu igikorwa cyo kwibuka mwakoze implication kuba mwatumiye abantu bahagarariye ibihugu byabo, imiryango mpuzamahanga. Ni ibintu byiza cyane. Ni bumwe mu buryo bwo kuvuga amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu buryo bwagutse kandi bwimbitse. Nk'abo b'ambasaderi bose kugira ngo afate urumuri yarucane rw'icyizere, agomba kumenya impamvu afashe urwo rumuri. Biba bifite icyo bivuze ku bihugu bahagarariye no ku bihugu no ku gihugu barimo no ku muryango wayibuka. Ni umuntu rero kwishimira kuko ibyo arimwo n'ibyemezo afata birerekana yuko muba mwamweretse ukuri kw'ibintu kwabyo, akaba n'umwe muri mwe mu bazitabira umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 27 jenoside yakorewe abatutsi. Turagushimiye rero kuba uduhaye ishusho y'uko muzibuka mu Buholandi. Nagira ngo duhe ndahera mu Busuwisi, muri Amerika, mu Bufaransa. Reka duhere muri Amerika. Steven arihangana. Umwanya n'uwanyu. Nshimye Janson uhagarariye ibuka muri Amerika. Nawe mutegura iki gikorwa. Murakoze Karirima, kandi murakoze abantu bose turi kumwe muri kino kiganiro n'abari butwumve. Ni ukuri ni iby'agaciro ko dushyira hamwe muri kino gihe, cyane cyane turi muri kino gihe cya pandemic. Kwibuka ni igikorwa tugomba gukora kandi tugashyiramo imbaraga cyane. Ni nako byagenze hano muri Amerika, hagiyemo imbaraga. Turashimira abantu bose dufatanya, cyane cyane abayobozi ba diaspora muri Amerika. Kandi twari dusanzwe twibuka mu myaka yashize, nayibuka itarabaho. Diaspora rero yajyaga iyobora izo gahunda zose ku buryo byagendaga neza kandi bagakora porogaramu nziza zishimishije. Ni ko n'uyu mwaka bizagenda. Ibuka dufite amatariki twafashe 2, ariko diaspora nayo yagiye ifata indi amatariki bitewe n'ahantu abantu batuye, kuko dufite communauté zigera kuri 26 zibuka kandi ziba ziyobowe na diaspora, ku buryo twebwe mu mikoranire yacu tugenda dufatanya muri ibyo bikorwa. Kandi tugashimira ambasade cyane ko iduha umurongo kandi ikaduha ibyo dukeneye kugira ngo icyo gikorwa kigende neza. Mu bigaragara rero, ejo bundi ku itariki 7 z'ukwa 4, ambasade ni itariki ikoraho buri gihe kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Iyo tariki ntabwo yahindutse. Ambasade zakora icyo gikorwa kandi hazaba harimo abantu benshi, baba abanyarwanda cyangwa n'inshuti z'u Rwanda. Twese tuzaba twabukereye. Bizabera kuri Zoom, bizabera kuri YouTube channel. Mbese tuzabikora virtual, ntabwo tuzahura amaso ku yandi kubera ingorane zako. Ku itariki 30 z'ukwa 4 hazaba ijoro ryo kwibuka, byateguwe na Ibuka Amerika nyine. Iryo joro ryo kwibuka rizaba ririmo cyane cyane abacitse ku icumu, ku buryo
azaba ari igikorwa kizatangira nijoro hano mu masaha yo muri Amerika. Bizaba ari saa 3 za nimugoroba ku isaha ya New York. Ubwo bizaba ari saa 9 z'ijoro ku masaha yo mu Rwanda. Iryo joro ryo kwibuka rero tuzarigiramo ibiganiro byinshi, tuzarigiramo abatumirwa benshi, bimwe ku buryo nabonye tugiye tubihuriyeho zindi zayibuka. Hari aho tuzagira n'ikiganiro cyo ku kamaro ko kwandika cyangwa gukora ibintu biri perimana tuzasiga igihe tuzaba twebwe tutakiri ku isi, abantu bazajya basoma amateka yacu. Icyo kiganiro cyabayeho kugira ngo dukangurire abacitse ku icumu kwandika, kugira ngo tugire amateka azwi kandi y'ukuri kandi yanditswe n'abantu bayabayemo. Uko hari igihe abantu bajya batwandikira amateka noneho ugasanga barayayishe cyangwa barayayobeje, ugasanga noneho jenoside yakorewe abatutsi bayivuze ku buryo itari. Ari nayo mpamvu dukangurira abantu benshi bashoboka kwandika amateka yacu cyangwa kwandika ubuzima bwabo kugira ngo buzaze ari umwimerere ariko byagenze. Ubwo muri icyo kiganiro twatumiyemo abantu bashoboye kwandika ibitabo bazanadusangiza ubunararibonye bwabo muri urwo rugendo. Harimwo abatumirwa benshi bazavuga, abanyacyubahiro benshi bazavuga. Mu by'ukuri kizaba ari ikiganiro cyangwa rizaba ari ijoro ryo kwibuka, ariko tuzaniniguriramo tukavuga n'abacitse ku icumu bakagira umwanya wo kuvuga. Mbese bizaba ari ibintu byiza cyane. Ku munsi ukurikiyeho ku itariki ya 1 z'ukwa 5 hazaba umunsi wo kwibuka. Umunsi wo kwibuka wo uzaba mu Cyongereza kuko ijoro ryo kwibuka ryo tuzarikora mu Kinyarwanda. Umunsi wo kwibuka ku itariki ya 1 z'ukwa 5 twibuka jenoside yakorewe abatutsi tuzarikora mu Cyongereza nk'uko nari maze kubivuga. Akaba porogaramu nayo imeze neza. Tuzatangira tugira wa munota umwe wa silence, dukomeze kuri gahunda uko zizakurikirana. Ntago ndi buzigendemo zose kuko harimo ibintu byinshi tuzakora uwo munsi, ariko icyo nashaka kuvuga nuko dufite abatumirwa benshi, dufite ambasaderi, dufite inshuti z'u Rwanda, hakaba abantu bazatuganiriza barimo nka Senateri Antoine Mugesera, n'abandi. Hakaba n'ikiganiro tuzagiramo hagati kizaba kivuga ukuntu jenoside yahungabanyije abantu mu mutwe. Icyo kiganiro nacyo kizaba kirimo abantu b'inararibonye bazatubwira ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi ku buzima bw'abacitse ku icumu, cyane cyane ku buzima bwo mu mutwe, aribyo nakwita mental health mu rurimi rw'abanyamahanga. Aho ngaho rero nabwo ubwo tuzareba iyo groupe y'abantu bazaganira kuri ibyo ngibyo b'inararibonye. Harimo abanyamahanga, harimo abanyarwanda, ku buryo bizaba ari uburyo bwiza bwo kugira ngo tumenye uburyo twanafasha bagenzi bacu. Muri rusange twagerageje no gukoresha ku bazabishaka kandi bazabishobora, twagerageje no gukoresha imipira yanditseho kwibuka 27, nubwo bizaba tubikoreye kuri internet cyangwa kuri virtual, ariko abantu bazabishaka kandi bazumva bibarimo bagashaka gukoresha iyo mipira, nabwo dufite ahantu twasabye ko bayidukorera. Ubwo rero cyaba ari igikorwa cyiza gishimishije kirimo gahunda nyinshi, ku buryo iyi pandemic ntago twemeye ko yadubuza kwibuka, nubwo tutahura amaso ku maso, ariko tuzakora kandi tugire abatumirwa n'inshuti baza muri gahunda zo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro 27. Murakoze cyane. Ubwo yenda hagize ikibazo naza kugisubiza, ariko muri rusange muri makeya
ni ibyo ngibyo nashaka kuvuga. cyane shimye muduhaye isura yo kwibuka ku nshuro ya 27 igikorwa kirimo gitegurwa ku mugabane wanyu wa Amerika, ariko nagira ngo mbere y'uko ngira ikindi nongeraho utubwire Amerika uhagarariye ibuka muri Amerika. Ubu ngubu ni twamenya ko Amerika ni nini cyane, mukora gute muri makeya kugira ngo umuntu uza kumva iki kiganiro amenye perezida w'ibuka muri Amerika, amashyirahamwe cyangwa se ibuka muri rusange muri Amerika nk'uko mubivuze ni nini. Igihugu gituwe hafi na miliyoni 400 z'abaturage, urumva uko kingana. Umuntu uhagarariye ibuka hano, kandi ibuka akaba ari nshyashya. Ibuka yashinzwe muri Amerika ku itariki 19 z'ukwa 12 umwaka ushize. Ni ukuvuga ngo turacyari bashya cyane. Hari abamambure bamwe tutaranabona, bataranabimenya kubera ari nshyashya. Ari nayo mpamvu dukangurira buri muntu wese uzi abamambure bacu batazi information y'uko ibuka ihari, kugira ngo babe bafasha kugira ngo bazane bagenzi babo dufatanye. Bashobora kunyandikira cyangwa bakandikira undi muntu uri muri executive. Perezida ni njyewe, umunyungirije yitwa Edith Mugiraneza atuye California. Umusekretari wacu wayibuka hano yitwa Apollinaire, aba muri Maine. Umubitsi wacu yitwa Divine, atuye muri Maryland. Iki gihugu rero uburyo kingana n'uburyo n'abaturage ari benshi, ni ukuvuga ngo turacyashakisha uburyo tumenyana, tukabona za contact, dufite WhatsApp duhuriraho, turimo no gukora website. Nitugira amahirwe izarangira vuba. Mutubwire ukuntu gahunda twifokalize kuri gahunda y'ejo bundi. Gahunda y'ejo bundi rero, ubwo nibyo nashaka gusobanura, nuko tuzasharinga cyangwa tuzatanga information zo kwibuka kuri za social media. Nitumara kurangiza programu mukorera muri zingahe, mukora gute gahunda? Urakoze cyane Karirima. Dukorera muri leta zose. Nitumara kugira fondasiyo ikomeye, tuzatangira kugira ibyo twita regional unit. Ubwo no kuvuga ngo ibuka izagira nka branch. Tube dufite ibuka mu rwego rw'igihugu, ariko tugenda nk'ama state nka 5 cyangwa 6 ahurira hamwe nanone agakora ibuka yayo yigenga mu buryo bw'imikorere, ariko nanone ikaba ikorana na ibuka mu rwego rw'igihugu. Kuvuga ngo rero ubu ngubu turacyakorera hamwe muri za leta zose, ntabwo turagira izo regional unit cyangwa izo ibuka ntoya hagati. Uzasanga ko leta nk'eshanu cyangwa enye zizaba zihuriye hamwe zigakora ibuka yazo, ariko kubera tukiri muri leta yo kwiyubaka no kumenyana no gushaka abamambure tutafite contact, kugira ngo tumenyane, noneho tumare kugira ibuka imwe Amerika nini, noneho tubone uko twigabanyamo bitewe n'umubare w'abantu bagiye batuye hamwe, noneho abegeranye bafatanye mu bikorwa bakora. Ubwo rero muri rusange ubu ngubu turakorera muri leta zose icyarimwe, ku buryo niyo tariki yo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi kuri 30 mu ijoro ryo kwibuka izaba ari amayeta yose. No ku itariki ya mbere nabwo azaba ari amayeta yose, ariko hagati aho ngaho hari na community zigera kuri 23 nazo zizajya zikora ibikorwa byo kwibuka ziyobowe na diaspora, noneho zikaba zibikorera muri za community zabo ku buryo no ku matariki bagiye bagena. Murakoze cyane. Igisubizo ni ahubwo cyumvise neza cyane. Murakoze Rwose birashimishije kumva
buryo mwiruganiza ku buryo mushaka ko ibuka yaguka mu buryo ubwo ngubwo umaze kutubwira. Hari ikintu mbere y'uko mba ijambo Etienne Nsanzimana mu Bufaransa, hari ibintu bibiri mwavuze we na Safari Christine uri mu Buholandi, muvuga muti ibintu ni byiza cyane, tuzibuka ibintu bizaba ari byiza cyane. Ahangaha biragaragara yuko ni commentaire nshaka gukoraho, kwibuka ntabwo ari akababaro. Mu magambo yanyu birumvikana, ntabwo kwibuka ni ukwibuka abacu, abanyu, ku buryo harasohokamo ngo mwishimiye kubikora ibyo bintu. Safari ati tuzaba twishimye twibuka abacu, nawe uti ibintu bizaba ari byiza cyane. Iryo jambo rigaruka, hari umuntu ushobora kumva yuko kwibuka ari ukurira gusa, ariko iyo wibuka uburyo wabanye n'abatakiho bishwe cyangwa se nawe uburyo wabayeho ukanarokoka, aho kukubabaza hazamo ikintu cyo gushaka kubaho. Niyo magambo numvise, niyo commentaire nashaka kuvugaho, kuko c'est très important. Ni byiza kumva muvuga ko mutatwawe n'akababaro. Reka noneho tugane, sinzi niba hari icyo nibeshyeho. Oya, ntacyo wibeshye. Karirima, nakongeraho akantu. Yego Christina. Muri make impamvu tuvuga ko tubyishimiye, kubera ko ibuka n'ubu ngubu insanganyamatsiko murayizi, ni ukwibuka twiyubaka. Ntabwo kwibuka abacu bagiye tukibyita agahinda, ahubwo turarwanira kubikomeza kugeza ku buvivi n'ubuvivure, kandi tukibuka twiyubaka. Ntabwo duheranwe n'agahinda, turakomeye, turi bazima, abasigaye tuzi icyo twasigariye. Niyo mpamvu rwose ngiye kwibuka ari ibintu mfata, ntabwo mbifata ko ari ibyishimo n'icyo, ariko nibuka niyubaka n'abanjye bose. Murakoze, nako nashaka kongeraho. Murakoze. Nibyo ni iyo umuntu yibuka abe agomba kwishimira ubuzima yabanyemo nabi kurusha kubabara, kuko ntabwo bakwishimira ko mubabara. Nshimye, sibyo? Nibyo rwose, ntacyo nakongeraho. Ibyo avuze nibyo, ko muri gahunda ni ukwibuka twiyubaka, kandi nicyo bivuze ko tuzaba tunezerewe ko turimo kwibuka abacu kandi twiyubaka. Murakoze cyane. Etienne Nsanzimana mu Bufaransa, nagira ngo utubwire, ushobora kutubwira mu buryo bubiri. Ushobora kutubwira nka perezida wa Ibuka mu Bufaransa d'abord, hanyuma ukagira n'icyo wakongeraho mu rwego, cyangwa se ukaza kubivuga nyuma nka perezida uhagarariye ibihugu byose by'Uburayi birimo Ibuka, twita Ibuka Europe. Umwanya ntubanya Nsanzimana. Urakoze cyane Karima kuba uduhaye umwanya ukaduhuza. Mpuye nabo nsanzwe nganira nabo nzi bo muri Ibuka Europe, ariko nishimiye kubona Jason nari ntarabona. Ibuka ifite iminsi mikeya yo muri Amerika, ariko numva ifite ibintu, afite amaproje kandi ifite avenir ishimishije. Hari na Ibuka nayo imaze igihe kitari kirekire mu Budage, izagenda ikomera, tuzafasha. Urakoze kuduhuza kugira ngo tukubwire uko turimo kubitegura hano mu Burayi. Mu byerekeye muri iki gihugu cyacu rero cy'Ubufaransa, gahunda zirongeye nanone n'ahandi hose zibereye ku mbuga. Nta guhuza abantu bizakunda. Ushize muri 2020 nibwo gahunda yo kuguma mu rugo yari imaze gutangira, duhita tujya mu byo kwibuka. Abantu babirebera ku ma ordinateri yabo ubutumwa twatangaga, ariko twasaga nkaho dufite espoir, tukabizeza yuko nibikunda umwaka utaha tuzongera tugahura, abantu bagasabana, bagahura bakibuka ababo noneho bari hamwe.
ntabwo ariko byagenze. Icyorezo cyarakomeje, ubu nanone twarongeye turisuganya, turiorganiza, dukora amagahunda. Ubu twebwe ibya hano mu Faransa bizaba ku itariki ya 7 ya Mata. Porogaramu ukuntu imeze, twari tugeze kuyisangiza abantu, hari benshi muri mwebwe mwayibonye, ariko muzongera inabagarukeho iminsi yegereje, mubone ko ibibazo iki cyorezo cyateye cyo kuba tutabonana, hari ikindi kintu gishyashya byatwunguye, nuko dushobora kuzajya noneho twibukirana hamwe tukanabonana. Nicyo navuga ko akavantaje konyine karimo nuko ushobora kuzaba ibyo mu Budage, mu byo mu Suwisi nkashobora kuzabikurikirana, ibyo muri Amerika nkazabasha kubikurikirana, akaba aricyo kintu kizabasha gukasa ubwo bwigunge bwatewe n'iyi covid kimereye nabi. Twebwe rero hano gahunda ukuntu iteye nuko bizahera saa 4 za mu gitondo, tugahurira ku busitani bw'urwibutso bwo muri Mairie de Paris baduhaye, bwagenewe kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Akaba ariho tuzahurira, ariko abantu mbarwa. Gahunda zagiye zihinduka uko iminsi ikurikirana, batubwira ko noneho abemerewe ari 3, abemerewe noneho ari jyewe perezida uzajya gushyiraho indabo, ku buryo ubu ngubu ni ukugerageza kumenya niba hari abandi bantu baza baduherekeje, ariko ntabwo byoroshye. Ubwo rero ukuntu biteganyijwe ni uko saa 4 uko gahunda ikoze ni uko hazaba hari umuntu uhagarariye Mairie de Paris, hazaba hari ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa François Xavier Ngarambe, hazaba hari umere wa 13e arrondissement, niho nyine hari urwo rwibutso, hazaba hari directeur wa Mémorial de la Shoah, noneho n'uhagarariye ibuka ari we jyewe. Dushyireho indabo kuri urwo rwibutso, maze duhite tujya ku rwibutso rwa jenoside yakorewe Abayahudi Mémorial de la Shoah muri Paris, ariho hazabera ibiganiro bizakurikira, byose bizaca kuri Facebook ya Ibuka. Hazaba ijambo rya ambasaderi maze kuvuga François Xavier Ngarambe, hazaba ijambo rya Anne Hidalgo maire de Paris, hazaba ijambo rya Ibuka nzatanga, hazaba ariko tuzaba twabanje kwakirwa na Jacques Frege ariwe directeur wa Mémorial de la Shoah. Hazaba indirimbo cyangwa poeme ya Gaël Faye, umuhanzi franco-rwandais muzi mwese, maze ariko dutegereje n'umuntu uzavuga ijambo ku ruhare rwa leta y'Ubufaransa, kubera ko murabizi cyangwa mubwira abatabizi nuko tariki ya 7 ya Mata mu Bufaransa ni umunsi wemejwe na President Emmanuel Macron nk'umunsi wo kwibuka ku gihugu cy'Ubufaransa bibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Byanditse ni decret yabayeho mu 2019 yemeza uwo munsi, ku buryo no mu prefecture baba bagomba kugira ubundi kintu bakora. Ubwo ibyo ntibizabera i Paris uwo munsi, hanyuma hakurikireho amatemonyage azanyura kuri site ya Ibuka umunsi wose. Nyuma rero turatekereza ko hazaba umugoroba wo kwibuka, abarescapés bakabasha guhura, ariko nk'uko na Safari yabivuze mu kanya, natwe turacyareba uburyo bizanyuramo, ntabwo turasesengura neza ngo tumenye n'umunsi tuhuze n'abantu, ariko ndibaza ko biramutse bibaye bitaba byerekeye abo mu Faransa gusa, n'abantu bashaka kuza kwifatanya nabo babikora. Nacyo nicyo cyiza cy'uburyo abantu bashobora guhura batagenze ibirometero byinshi. Nyuma rero tuzakomeza, kubera ko gahunda yo kwibuka ubundi murabizi ko
ari iminsi 100 niko biteye. Twagerageje kugenda dushyiramo ibiganiro bizajya bihuza abantu. Ikizakurikiraho ni ikizaba tariki 9 cyerekeranye twise ngo déconstruire les discours négationnistes. Ni ukuvuga ko ni ukugerageza kurwanya imvugo zipfobya cyangwa zigabanya uburemere bwa jenoside, kizatangwa n'abantu bamwe muri mwe muzi, Hélène Dumas, historienne wanditse igitabo mu minsi ishize avuga ku mateka y'abana n'imvugo z'abana muri jenoside, Guillaume Ancel wari umusirikare igihe cya Turquoise wanditse igitabo avuga ukuntu byagenze bitandukanye n'ibivugwa bindi na leta y'Ubufaransa, noneho na François Graner wa Association Sulby nawe wanditse ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi. Abo nibo bantu twatumiye kuri iyo table ronde izaba tariki 9, nayo muzabona lien yayo mubashe kuyikurikira. Bizadushimisha abantu benshi bayikurikiye kubera ko hari nibaza ko hari ibyo benshi bazi, ariko niyo abantu ubahaye umwanya bakisanzura bakaganira, noneho kandi ari mu gihe cy'icyunamo bashobora kubongerera ubumenyi ku bindi mutari muzi. Hazakurikiraho itariki ya 11 ya Mata, tuzagerageza guhuza amashyirahamwe y'abantu nakwita ko duhuje ibibazo, tukareba ubufatanye buba mu bantu bakuye n'ibyago bya jenoside. Abantu bahuye na jenoside harimo Abarmeniens, Abayahudi. Tuzagerageza icyo twise teme yitwa lutter pour l'universel, mener son combat, celui des autres et celui de l'humanité. Urumva nabyo ni ibintu birebire cyane bizasaba ko umuntu abyitondera mu kubitegura, kandi hari byinshi tuzahamenyera mu byerekeranye guhuza amalite yacu. Hanyuma ubundi mu kwezi kwa gatandatu, niba bidukundiye noneho tukajya ahantu muri sale abantu bazaba bari bashobora guhura, niba koko ibyo twumvise batwemerera ko ibintu bizaba byarahosheje tukabasha guhura, turashaka kuzakora indi table ronde muri sale Mairie de Paris izaduha, tukiga ku byerekeranye n'ukuntu imiryango mpuzamahanga yananiwe kugira ikintu ikora. Twabyise ngo les institutions internationales et les grandes puissances face au génocide des Tutsis. Tugatumira abantu b'inzobere mu bintu byerekeranye n'iyo miryango mpuzamahanga, bakashaka gusesengura ikintu cyananiranye n'ikintu cyayigoye kugira ngo jenoside ibashe kuba nta kintu bakoze, bikazaba byaviramo n'amasomo n'ibindi bihugu n'ukuntu bishobora kuzagenda n'ubutaha. Twatumiyemo Damien Rwegera w'umunyarwanda w'umuhanga kandi wakoze mu miryango mpuzamahanga imyaka myinshi, Raphael Maison w'umwarimu inaha, azaba ari kumwe na Frédéric Ancel, niwe uzagerageza kuyobora ibyo biganiro, w'umugeopolitologue. Hanyuma dukomezeho table ronde yindi uwo munsi le 5 juin, noneho yerekeranye les médias, ukuntu mu binyamakuru na négationnisme mu binyamakuru n'ukuntu ishobora kurwanwa. Twatumiyemo Mediba w'umuredacteur en chef muri jeunafrique.com, Jean-François Dupaquier nawe w'umunyamakuru, Patrick de Saint-Exupéry w'umureporteri umaze kwandika igitabo mu minsi ishize mwakurikiranye cyitwa La Traversée, asobanura atembera muri Congo agakora ubushakashatsi bwavuyemo kuvuga ko ibyo abahakana jenoside bakora kwitwaza bavuga ko habaye indi jenoside muri Congo. Avanaho igitabo akoresha ubushakashatsi bwe yerekana ko ibyo bintu bitabayeho. Hazaba n'uwitwa Fabrice Arfi
wo muri Mediapart. Icyo kiganiro kizaba kiyobowe na Jessica Gerondard Mwiza uri visi perezidante wa Ibuka dukorana hano mu Bufaransa. Ibyo rero bizasozwa ku itariki ya 20 y'ukwa gatandatu no guhura n'umwanditsi witwa Jean Asfeld wanditse ibitabo byinshi ku Rwanda ariko umaze gusohora icyanyuma cyitwa ngo La Tout Sauté. Azaba aganira n'umujournaliste wa hano kuri France Intellectuelle Léa Salamé. Ibyo bizabera kuri Memorial de la Shoah, ni ukugira ngo bazaganire amubaza ibibazo asobanure kuri icyo gitabo cye, nyuma noneho haze kuba amagambo y'abacitse ku icumu nabo bazaza aho ngaho baherekejwe na Amélie Chappelle wa Nantes, umusipologe w'umunyarwandakazi, baganire n'abaresikape. Nicyo kintu kizasoza gahunda yo kwibuka mu Bufaransa. Karirima wavuze ngo nze kuvuga iby'iwacu hano ariko ngire n'icyo mvuga ku byo muri Europe, ariko ndumva kubera ko wagize bakoze ibintu byiza ukabatumira bose ibyabo, ndumva twari twatekereje hagati yacu kuzakora ikintu cyerekeranye na Ibuka Europe duhuriyeho kuri izo gahunda zo kwibuka, ariko turacyabinonosora kandi uzahita ubimenya n'ibindi bigenda. Murakoze cyane. Urakoze Etienne Nsanzimana, perezida wa Ibuka mu Bufaransa, akaba na perezida w'umuryango uhuje Ibuka zose zo mu Burayi. Impamvu ngaruka kuri ibi ngibi byo kuba umuryango w'Ibuka mu Burayi ni uko bifite icyo bivuze ko iri niyo fait la force. Et puis umuntu yumvise gahunda yawe yanyu mu Bufaransa, sinzi umuntu duherutse kuganira tuza gusanga dusoza ikiganiro cyacu twibutse ko amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi igice kinini kirimo culture française. Donc ni ukuvuga abantu benshi biyempuritse muri jenoside yakorewe Abatutsi ni igice cya francophonie, ni Ubufaransa n'Ububiligi. Ugasanga ibitabo byinshi byandikwa biri muri ako gace, ugasanga impaka abantu bagize uruhare rukomeye baraho ngaho muri ako gace ka francophonie mu Bubiligi no mu Bufaransa, ku buryo n'umuntu wandikaga igitabo muri Amerika akavuga ati ariko ndashaka ko kizasomwa no ku mugabane w'Uburayi, aho jenoside yateguriwe. Urebye hari ipfundo jenoside mu Burayi, hafitanye Uburayi buvuga igifaransa bufitanye ipfundo n'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyo ntabwo umuntu yabitindaho. Niyo mpamvu rero wumvise gahunda yanyu ukuntu ari costaud, ifite abantu, abanditsi, abahoze ari abasirikare, abanyamakuru, inzibutso. Umuntu ahita nyine yumva yuko hari igice kinini kirimo gishaka kumenyekanisha impamvu Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. Bikaba rero ari gahunda yanyu umuntu ayiteze, ayishaka kuko kuzayikurikirana. Urakoze cyane rero Etienne Nsanzimana. Urakoze nawe. Reka tugane Naftali, ntabwo tumubona. Reka tugane kwa Murangira César muri Suisse i Genève. Umwanya ni uwawe Murangira César. Urakoze Karirima. Nagira musabe Naftali agaruke tumubone, ntabwo tumubona. Murakoze. Urakoze Karirima ku kiganiro waduteguriye kukadufasha kugira ngo tuganire ku byerekeranye na gahunda zo kwibuka ku nshuro ya 27 twibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Mu Busuwisi twateganyije gahunda zitandukanye ku minsi itandukanye
dufite amatariki 5 twahisemo tuzakoramo ibikorwa byo kwibuka ku buryo butandukanye. Reka mpere ku itariki ya 7 z'ukwa kane. Ku itariki ya 7 z'ukwa kane dufite amahirwe ko hazabaho kwibuka imbere y'urwibutso twubatse twahawe n'umujyi wa Geneve. Urwo rwibutso rukaba ruherereye imbere y'ibiro by'umuryango w'abibumbye i Geneve. Uwo munsi hazaba ibikorwa bibiri byo kwibuka. Icya mbere kizaba mu gitondo guhera saa 4. Twagize amahirwe ko ubuyobozi bwa Geneve bwaduhaye uruhushya rwo gushobora kuba duhari twahateranira turenze abantu. Ubundi amategeko avuga ko ubu ngubu mu rwego rwo kwirinda covid ubundi ni abantu 15, ariko kubera ko iki gikorwa cyo kwibuka kidasanzwe hariho exception batanze, dushobora kuhateranira ku mubare w'abantu bashoboka bose dushatse. Bityo rero tuzaba turi abantu barenga turi hafi, niba bigenze neza, bitewe nanone niba nta gihindutse kugeza kwa 3 mu cyumweru gitaha, abantu nibura kugera ku 100 turabyemerewe. Nutumara kugera kuri urwo rwibutso tuzicara tuganira, tuzaba tuhari tuvugana n'abantu batandukanye. Mu batumiwe urebye twafashijwe na ambasade mu gutumira umuyobozi mukuru uhagarariye ibiro by'umuryango w'abibumbye Geneve uzaba uhari. Hakazaba hari ambasaderi birumvikana, hakazaba hari umukuru uhagarariye canton ya Geneve, ni ukuvuga Republique de Geneve, hakazaba hari uhagarariye umujyi wa Geneve, hakazaba hari abahagarariye imiryango 2 y'abayahudi dusanzwe dukorana. Hanyuma hari uhagarariye diaspora, hari uhagarariye n'umuryango witwa urunano b'inahangaha ukunda kwita ku rubyiruko no kumvikanisha umuco wa Kinyarwanda. Impamvu yabyo ndaza kwisobanura nyuma. Icyo gihe twemereye kuzashyira indabo no gucana urumuri ku rwibutso twunamira abacu bishwe muri jenoside. Hazabaho abazatanga ikiganiro, barimo ambasaderi bazatanga ubutumwa bujyanye n'uwo munsi, barimo ambasaderi wacu mu Busuwisi. Hanyuma hajyeho uzahagarariye umujyi wa Geneve uzatanga nawe ubutumwa bwo kudushyigikira. Nyuma n'ijambo ry'uhagarariye abanyarwanda mu Busuwisi Yves Cyaka. Hanyuma ubundi muri iyo porogaramu yose hazaba hariho n'indirimbo zijyanye n'umunsi wo kwibuka zizaririmbwa n'urubyiruko mu Busuwisi. Nyuma y'iyo gahunda ya mu gitondo guhera saa 9 hari ikindi gikorwa kizabera muri office y'umuryango w'abibumbye Geneve. Ni igikorwa cyateguwe na ambasade na Loni, kuko Loni yemeye ko umunsi w'itariki ya 7 z'ukwa kane ari umunsi wahariwe gutekereza no kwibuka ku ngaruka za jenoside. Ubwo rero iki gikorwa hazaba harimo uhagarariye ambasade yacu ariwe wanabiteguye, ariwe ambasaderi dufite hano, umukuru w'umuryango w'abibumbye i Geneve, hakaba n'abandi batumirwa, nanjye n'uhagarariye ibuka mu Busuwisi uzavuga. Hazabaho umuvugo, hanyuma tuzumva n'ijambo ry'umuyobozi mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres. Ibyo byose rero byo bizakurikiranirwa online, ntabwo bizaba hari abantu basanzwe nk'uko dusanzwe tubikora buri mwaka. Ubwo gahunda yo ku itariki ya 7 ni uko iteye. Ku itariki ya 10 z'ukwa kane dufite gahunda y'umugoroba cyangwa se ijoro ryo kwibuka. Dufite
ikintu kizitabwaho cyane ni ubuhamya bw'abarokotse jenoside. Dufite babiri bazavuga ubuhamya, witwa Marie Providence Umutoni Ibo na Cyabakanga Anita. Hakaba dufite na Gatari Egide, perezida wa GRG, uzaba waje nawe kutuganiriza mu byerekeranye n'uburyo umuryango wa GRG uhangana n'ibibazo bijyanye n'ingaruka za jenoside, aduha nawe ubuhamya bwe. Hanyuma muri uwo mugoroba hazabaho kuganira, kuririmba indirimbo zijyanye n'igihe, kuvuga imivugo ijyanye no kwibuka, ku buryo twifuza ko byarangira n'abantu bagashobora gutanga ubuhamya buri spontane, tutateguye uko umuntu abyumva bimeze, nk'uko dusanzwe tubikora ubundi iyo byagize. Iki gikorwa cyo ku itariki ya 10 rero cyo nacyo ntabwo dushobora kugikorera muri sale inahangaha, kuko ntabwo byemewe muri sale, ntabwo wemerewe kurenza abantu 15. Ubwo cyo kizakorwa kuri Zoom. Ku itariki ya 25 dufite gahunda twateguye nayo ijyanye no kwibuka, ariko cyane cyane ikaba ari gahunda yateguriwe urubyiruko rujyanye n'abana bavutse nyuma ya jenoside, urubyiruko rwo muri diaspora yo mu Busuwisi. Akaba ari nabo bazategura icyo kiganiro, urebye nubwo turi nibo bazakora animasiyo y'icyo kiganiro, bitewe n'uko twifuzaga yuko batuganiriza uko bo bumva iyi transmission, ku guhererekanya amateka ya jenoside ari ibyabo, ukuntu babyiyumvamo. Icyo kiganiro rero kizaba kirimo urubyiruko rwo mu muryango navugaga urunana, harimo n'abandi bazaba barimo babisobanura, mbese kikazaduha wenda urugero rwo kumva ukuntu ayo mateka yacu muri zayibuka hirya no hino dutandukanye, ukuntu urubyiruko rwacu rubyakira. Ku itariki ya 15 z'ukwa gatanu naho dufite gahunda, izaba ari gahunda ijyanye no kuganira ku buryo bwo guhererekanya amateka mu bwanditsi, mu kwandika, icyo bimaze, icyo bidufasha mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ihamagarira gukora jenoside. Dufite abatumirwa bamaze kwemeza ko bazaba bahari, harimo Dr Jean Damascene Bizimana uhagarariye CNRG mu Rwanda, harimo Dr Marcel Kabanda w'umunyamategeko wize amateka, historien, akaba yahoze ari na perezida wa Ibuka France. Hari Jean-Marie Vianney Rurangwa, umwanditsi ku mateka ya jenoside, akaba n'igitabo yaherutse kwandika kijyanye no gukora no kubwira abana, n'ukuntu uburyo umuntu ashobora kubwira abana amateka ya jenoside. Dufite Beata Meres, umubyeyi nawe wandika akoresheje uburyo bwa fiction, nawe azaba ari muri icyo kiganiro. Dufite Adelaide Mukantabana wanditse igitabo ku mateka yitwa Agahomamunwa, akaba ari mu karere ka za Bordeaux, ahantu hari abantu benshi bafite ingengabitekerezo. Nawe tukaba twifuza yuko azaza kutuganiriza tubwira uburyo ubwanditsi bwe bufasha muri uku guhangana n'ibibazo bya jenoside. Hanyuma tuzarangiriza gahunda twateguye ku itariki ya 12 z'ukwa gatandatu, izaba ijyanye no gusabira abacu bose bitabye Imana bishwe muri jenoside. Ikazaba ari uburyo bwo kubaha, kubasabira gukomeza kuruhukira mu mahoro y'Imana. Iyo gahunda ikaba ikurikiye ubusabe bw'abantu benshi bifuza, bavuga bati abantu bacu benshi bapfuye bemera Imana, natwe turayemera, twifuza kubibuka. Iyo gahunda rero ikazaba ku itariki ya 12, tukaba twizera neza ko icyo gihe wenda ibibazo bya covid bizaba byagabanutse, byavuye mu nzira, tukazabikorera ahantu dushobora guhurira. Niba tudashoboye guhura, nabyo bizabera kuri Zoom,
nk'uko no ku itariki ya 15 bizabera kuri Zoom n'andi matariki yose twavuze, uretse ku itariki ya 7 muri seremoni tuzakorera imbere y'urwibutso ruri imbere y'umuryango w'abibumbye. Murakoze, numvaga nta kintu nakongeraho, gahunda ari iyo ngiyo. Urakoze murangira mu Suwisi. Gahunda ya Ibuka Suwisi ndumva ifite imbaraga zumvikana mu bijyanye no kuba mwarahawe uburenganzira bwo kujya kuri ahari stele, ahari urwibutso mwashyiriweho ejo bundi mu myaka 2 ishize, ndakeka ni 2. Hasize imyaka 2. Ku gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 25 nibwo twashoboye kubona urwo rwibutso. Nkaba nakongeraho ko mu Suwisi dufite Ibuka mu Suwisi imaze imyaka, uyu mwaka azahora umwaka wa 26. Mbese mu kwibuka akaba aribwo bwa mbere, ubu ngubu ari ubwa gatatu, ni ubwa mbere tugiye kwibukira kuri urwo rwibutso duhari twese. Ni ubwa kabiri ugerageje umunsi twarugwerekanye n'uyu munsi, n'ubu ngubu ku itariki ya 7 aribwo rwose dukoze igikorwa cyo kwibuka duhari twunamira abacu. Byagenze gute kugira ngo babibemere ko ahandi hose byanze? Mu Bufaransa batubwiye ko Sanzimana wazajyayo wenyine ndakeka, ariko mwebwe babahaye uburenganzira bwo kuba muhari mwese. N'umwaka ushize batweretse amafoto baturusha ubwinshi, ibyo rwose twatangiye kubimenyera. Urangira seriousement bigenda gute kugira ngo muhabwe ubwo burenganzira? Ariko kugira ngo biterwa n'uko igihugu giteye, n'uko uburyo igihugu kirimo kurebana n'uku guhangana n'ikibazo cya covid. Umwaka ushizeho byari bigoye cyane, naho badukoreye exception batwemerera kujya ku rwibutso kubera ko bazi twabasobanuriye agaciro ko kwibuka icyo bivuze kuri twebwe. Sinavuga ko ari cyo cyonyine gihagije, ariko hariho no kuba dufitanye n'uwo mubano n'ubuyobozi bw'ibihugu hano turimo. Hakabamo no kuba nanone akenshi bizera ko niba baduhaye ubwo burenganzira tuzubahiriza amategeko ajyanye no kwirinda covid. N'ubwo ngubwo ku ejo bundi gene nasabye, twari twavuye muri Ibuka, twari twasabye abantu bemewe ubundi ni 15, ariko baratubwira bati kubera ko evenement yanyu nayo ari special, ati nkuko hariho izindi evenement hano mu Suwisi kubyerekeranye no kujya muri manifestation ziri politique, bareka abantu bakabikora kuko baravuga ati ubuzima bugomba gukomeza, ariko abantu bagasabwa kwirinda bikomeye. Nta bintu byo kujya guhoberana, nta bintu byo kujya kwegerana cyane. Abantu bagomba kubahiriza distance, itandukaniro hagati y'umuntu n'undi 1.5 metero, kwambara masque no kugira gel ya yindi desinfectant. Ibi ngibyo rero tuzahamagarira abantu bazabyitabira kubyubahiriza, ariko nizera kandi ko bazabyubahiriza, kuko kugeza uyu munsi mu Suwisi ikintu cyo kubaha izo mesure baba badushyiriyeho turabyubahiriza. Ntabwo navuga ko ariyo mpamvu, ariko nanone ni uko wenda bongeye barareba bavuga ati exception naho hari aho tuyitanga, namwe mwayibona. Icyo kintu rero twebwe cyaradushimishije, kuko kwibuka kuri Zoom ntabwo ari ikintu cyoroshye, no gukorera izi gahunda zindi zose kuri Zoom ni ibintu bishyashya, tumaze wenda kubimenyeramo gakeya, ariko usanga atari kimwe, kuko niba hari umuntu wundi kwibuka mukibukira hamwe bidufasha gufatana mu mugongo. Rero a distance kuri Zoom ni ikintu kigoye, ariko nta kundi, kuko nibwo buryo dufite ubu ngubu, turabyihanganira. Ubwo tukaba twizera ko kugeza ku wa 3 ku itariki za 7 nta yindi mesure za covid zizaba zajemo, gahunda uko bayitwemera ariko izakorwa. Birasobanutse, ndumva ni kimwe mu bituma tunahura burya tukaganira, no kugira ngo abantu banahana amakuru, nubwo mufite izindi platform muhuriraho nka Ibuka mwese, ariko ahangaha birerekana yuko
hari démarche administrative cyangwa se relation ibuka igirana n'igihugu ituyemo bituma hashobora kubaho ibintu mu buryo umuntu atabitekerezaga. Aimable, unyemereye nakongeraho akantu ku bintu byacu nshobora kuba nibagiwe, ariko nuko nari nzi ko icyo washakaga ari ibyerekeranye na gahunda nationale ya ibuka, ariko nk'uko na Jason yabivuze, nko muri Amerika ko ari hanini cyane, natwe mu Bufaransa hari ukuntu ari bunini, kandi ibuka ifite amasection menshi. Ni ukuvuga ko abandi kubera ko dutandukanye batashobora no kuzipara bitemewe, nabo hari ukuntu bazibuka aho bari. Hari inzibutso nyinshi mu Bufaransa, ahantu hose rero hari serire ya ibuka, nabo bazagenda bagire seremoni bahakorera, ariko muri ubwo buryo nyine bwo kwirinda, nta bantu bemerewe. Ari Toulouse, haba ari Nantes, ari Strasbourg, ari Bordeaux kwa Adelaide Mukantaba na César amaze kuvuga, Bègle, nabo bazafite ikintu bazakora. Urumva byose nitubihuriza hamwe dushobora kuzakora akantu tukabaha amashusho, noneho tukerekana uko byagenze mu Bufaransa nk'igihugu cyose. Umuntu wese ashobora kwintervena igihe ashakiye, ntabwo ikiganiro ari igihe ugomba kukiyobora gusa. Ushatse kuvuga ashobora kumuca mu ijambo. Urakoze cyane Nsanzimana. Nandi mvuga ni byiza kutwibutsa ko ari amasection yo mu Bufaransa ni menshi, ndongera kubigarukaho no mu nkuru nandika bigarukaho ko ni ikintu kidasanzwe uburyo Ubufaransa mwashyize inzibutso ahantu henshi hatandukanye mu buryo mu gihe kigufi cy'imyaka 20 hakaba hari inzibutso zirenze, ntabwo kane kuvuga umubare kuzirenza 10, kuko izo ngewe nakurikiye nagezeho zirenze 10. Sibyo Sanzima? Ubwo se nkunyomoje ko byose ufite amafoto yazo, ariko ye ntabwo ariko nabibaze. Ubwo ushobora kuba hari izindi zitaremerwa neza, ariko umubare 10 ariko urarenze. Ye ndumva ari 7. Okay. Bageze muri zo mu Butaliyani, ubwo zibarekere nizo mu Butaliyani, mu Busuwisi, n'iriya ya nyuma y'ejo bundi ya Strasbourg. Nzi ko mfite umubare w'10 nanditse ahantu. tuzazigeraho. Ni byiza ngaruke kuri murangira rero kuri gahunda yaduhaye, niyo yatumye dukora iyo komanteri. Twarimo tuvuga tuti kubona barabahaye uburenganzira bwo kujya ku rwibutso ruri imbere y'inzu ya Nations Unies hariya i Geneve. Twebwe twese ahangaha biradutangaje kuko nta wundi babyemereye. Nkeka yuko mu Buholandi no mu Rwanda ho ntabwo turamva ibyaho mu kanya, aratubwira uko bimeze Naftan. Hanyuma muri Amerika banzaho nibagitangiye ntibaragira inzibutso, ariko wenda barabitegura. Murangira rero twagira ngo dushime gahunda ukuntu imeze. Mu by'ukuri watubwiye umunsi wa 7 aho muzafatanya na ambasade na Nations Unies kwibuka no gushyira indabo ku rwibutso. Ni igikorwa gikomeye cyimplika communauté internationale, Nations Unies, hakaba guhamya, hakaba no kuvugira n'ijambo rizavugwa nawe na ambasaderi na perezida wa diaspora. Urumva ni igikorwa kifatanyijwe, kiri mu maboko y'abantu batandukanye. Umuyobozi w'umujyi wa Geneve uwungirije, nteka yuko narebye kuri internet nsanga ari nawe uzayobora Geneve mu minsi iri imbere niba ntibeshye. Ubu ngubu arungirije, ariko urebye mu mateka y'ukuntu gusimburana mu buyobozi aho ngaho, niwe uzayobora mu minsi iri imbere Geneve. Urumva ko muzaba muri kumwe n'umuntu ufite umujyi mu maboko. Hakaba rero n'izindi gahunda mwatubwiye.
z'abanditsi. Ibiganiro bizabaho d'abord ku bacitse ku icumu rya jenoside, bazaganirizwa, bazatanga ubuhamya, mwatubwiye amazina yabo, mutubwira ibiganiro bizatangwa nabo mwatumiye bagera kuri 6 cyangwa 8. 6 harimo Jean Damascene Bizimana, secrétaire exécutif wa CNRG, harimo abanditsi nka umubyeyi Meres, harimo n'undi mwanditsi mwavuze Marcel Kabanda wanditse ibitabo kuri umuhistorien no inzobere mu mateka muri Canada, media di jenoside, yandika kuri idéologie ya mythique hamwe afatanyije na Jean Chrétien. Narurangwa Jean-Marie Vianney wanditse ibitabo byinshi kuri jenoside, hanyuma na Delaide Mukantabana nawe wanditse ibitabo. Abo bantu bose uko banditse gerageza nagerageje guhura nabo. Teme urebye ukuntu mwabatumiye, harimo buri wese teme yanditseho, sinzi bari mwarabirebye kuko igiye ziruzuzanya, ntabwo turi buzigarukaho hano kuko ni benshi, ariko ziruzuzanya zikagaruka ku mwana mutoya mushaka kubwira. Ukaba watubwiye yuko mwahaye responsabilité jeunesse kugira ngo iyobore igikorwa cyayo, ariko mubari ni ibintu byiza cyane. Izi commentaire ndazikora kuko buri wese muri mwe de loin de près hari ahantu bafite amakuru yanyu, bikaba byiza yuko nkanjye umunyamakuru mbivuga kuko mwebwe hari ibyo mutavuga, ariko kubera ko nkorana namwe bya hafi biranyorohera kubivuga kugira ngo umuntu kuri iki kiganiro abyumve. Turagushimiye rero murangira aho ngaho Fribourg, ariko rose tuzaburi Geneve. Reka dukomeze, ufite ikibazo ashobora kuza kuintervenir igihe ashakiye. Tujye mu Rwanda iwacu, dufite inyota yo kumenya aho ishakiye, yo kumenya uko iwacu mwiteguye kwivuka. Umwanya ni uwawe. Nagira ngo presente kuko wenda hashize umwanya. Ni Naftali Ayishimiye, President wa Ibuka mu Rwanda. Umwanya wa n'umwanya. Murakoze. Nitwa Ahishakiye Naftali. Nkaba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa wa Ibuka Rwanda. Murakoze cyane. Ndagira ngo nshimire bagenzi banjye abahagarariye Ibuka muri diaspora, rwose ibikorwa by'indashyikirwa bategura muri iyi kwibuka 27 ni ibintu by'ingenzi. Dukwiye gukomeza guhuza imbaraga. Natwe rero nka Ibuka Rwanda hano mu Rwanda, ubu tugiye kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi, tukiri muri gahunda nanone zo kurwanya icyorezo cya COVID-19. Ni ibintu tugomba kubangikanya. Iyo twibuka rero ku bijyanye no kwibuka, urebye biri mu byiciro bibiri. Hari icyiciro cya mbere kijyanye n'imyiteguro, ari nayo tugeze ku musozo. Hakaba n'icyiciro cya kabiri kijyanye no kwibuka nyirizina. Mu by'ukuri ibijyanye n'imyiteguro, ikintu cya mbere dukora kimaze nk'ukwezi gikorwa, cyarashyizwemo imbaraga, ni ugushishikariza abantu, ni ugutegura abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi kwinjira mu bihe biba bitaboroheye byo kwibuka ababo bishwe urupfu rubi, urupfu rw'agashinyaguro. Ni byiza ko umuntu abategura. Hanyuma ikindi kijyanye n'imyiteguro, kubera imiterere y'ibibazo duhura nabyo, ni ukongera tukanoza ingamba zijyanye no kuzahangana n'ihungabana rizagaragara mu bihe byo kwibuka. Uko tuzinoza rero, icya mbere ni ukongera tukareba
ese abantu b'ibanze bari hafi y'abanyamuryango bacu bagomba kubaba hafi bakabafasha, abo twita aba animateurs psychosociaux, tukareba niba bagihari. Hari abagera ku 4,800 bahuguwe, bahabwa amahugurwa y'ibanze, bahabwa ubumenyi bw'ibanze bushobora kubafasha kurengera, kuramira uwaba ahuye n'ikibazo cy'ihungabana wese. Ariko nanone bikanajyana n'uko tugenda twongera tureba abanyamuryango bacu hirya no hino mu gihugu basanzwe bagira ikibazo cy'ihungabana, nabo abantu bakongera bakabategura, kuko twebwe nk'abantu nyine turi kumwe nabo usanga ari ibintu tuba tuzi uko uburemere bwabyo. Abantu bakabaganiriza, bakabategura, cyane cyane ubu birakomeye kuko twibuka tutari kumwe. Umuntu ajya kwibuka agiye ku rwibutso, akajyana n'inshuti, akajyana n'abavandimwe, bakamuba hafi, bakaba bazi ikibazo cye. Ubu rero bisaba kugira ngo tumenye uwo muntu usanzwe ugira intege nkeya kwihungabana, ukamuganiriza hakiri kare, ukamutegura, noneho kugera n'igihe cyo iyo twinjiye mu cyunamo nyirizina ni ukumuba hafi. Ukaba ufite umuntu umuhamagara, umuntu urunguruka iwe, umuntu ugera iwe, akamenya ko uwo muntu yaramutse amahoro, yaraye amahoro, yiriwe amahoro, isaha ku yindi hakagira umuntu ukurikirana ubuzima bwe, kandi tukabona raporo. Ni ibintu rero by'ingenzi. Ubundi mu bijyanye n'imyiteguro tugakora ubuvugizi, tugakurikirana inzego zisanzwe zifite mu nshingano gushyigikira, gutera inkunga abarokotse jenoside, abantu bakanareba niba ubufasha bagenerwa nk'inkunga y'ingoboka, direct support, yarabagezeho, kugira ngo cya gihe gikomeye abantu bagiye kwinjiramo mu by'ukuri ntihagire n'ikibazo cy'imibereho cyiza gitsikamiye umuntu. Ibyo byose rero mu bijyanye n'imyiteguro tubirebaho. Ikindi ni ukumobiriza, ni ugutegura, gushishikariza amaradiyo, amateleviziyo, ko yose yerekeza amaso, yerekeza ibikorwa byayo muri kwibuka 27. Ibyo ngibyo biba byarakozwe, kandi rwose televiziyo zikorera hano mu gihugu, amaradiyo ziba ziteguye gukorana natwe. Abantu ubu nanone haba hariho kuko kugenda abantu baha ibiganiro, aya maradiyo na televiziyo, abantu babifata, babirikodinga, kugira ngo igihe abantu bakenewe kuzatanga ibiganiro batazaboneka mu gihe cyo kwibuka nyirizina, nibura ibiganiro by'ingenzi ayo maradiyo, izo televiziyo babe barabifashe babitambutse. Ikindi haba harabayeho muri iyi kwitegura, habaho ibijyanye no gutoranya ibiganiro dukurikije aho tugeze, ni ibihe biganiro abanyarwanda bakeneye uyu munsi. Tukavuga tuti hari abana babyiruka, iyo ugiye kureba usanga umubare munini w'abanyarwanda ni abana bavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Ni abantu bakeneye kumenya amateka ya jenoside yakorewe abatutsi. Ibiganiro rero ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi birategurwa, hagategurwa ibiganiro bigaragaza imiterere y'ingengabitekerezo ya jenoside, uburyo bwo kuyirwanya, cyane cyane gushishikariza urubyiruko, kuko mubona yuko igenda ihindura isura bitewe n'uko isi y'uyu munsi ari isi y'ikoranabuhanga. Bisaba yuko abantu bashishikariza urubyiruko kwinjira muri uru rugamba rwo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Ikindi dushyiramo imbaraga ni ugutegura ibiganiro bijyanye n'ihungabana,
ibyo biganiro bigategurwa, kuko ihungabana ni kimwe mu bintu biremereye abarokotse jenoside. Niba mwarabibonye mu mwaka w'ibihumbi 2018 minisiteri y'ubuzima ibinyujije mu kigo cy'ubuzima RBC yateguye yakoze inyigo ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ariko byagaragaye ko 35% by'abarokotse jenoside babana n'ihungabana rikabije. Ni ikintu rero nk'imiryango y'abarokotse jenoside dukwiye gushyiraho imbaraga tugahangana nacyo n'ibindi. Ikindi nanone dukora muri iki gihe cyo kwitegura ni uko tugenda dushishikariza ibigo bya leta, ibyigenga n'ibigo mvamahanga kugira ngo mu gihe cyo kwibuka bagerageze kuba hafi igikorwa twita kuremera, gushyigikira, gutera inkunga abarokotse jenoside yakorewe abatutsi batishoboye. Ibyo rero ni ibikorwa ubu ngubu navuga yuko tugeze ku musozo ubu ku bijyanye no kwibuka nyirizina. Kwibuka nyirizina icyo navuga ni uko twebwe hano mu Rwanda ni ukwibuka mu gihe cy'iminsi ijana, kuko ni ukuva ku itariki ya 7 kugeza mu ntangiriro z'ukwezi kwa 7. Ikindi rero gikorwa ni uko tuba twashishikarije abantu ni uko muri iyi minsi ijana hari ahantu habereye ibikorwa by'ubwicanyi, ahantu hakorewe jenoside yakorerwaga abatutsi. Aho hantu haba hagomba mu bihe bisanzwe hajyaga hategurwa umuhango wo kwibuka. Ubu rero kubera yuko mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 umuhango nyirizina utahabera wahuje abantu benshi, ariko ikizakorwa ni uko buri tariki buri hantu n'amateka ya jenoside yahabereye abantu bazajya bibuka mu buryo bw'ikoranabuhanga, bakoresheje Zoom, bakoresheje Webex, bakoresheje ubundi buryo bwose bwabafasha kwibuka. Ubu rero icyo gikorwa nacyo dushyira imbaraga mu kukinoza. Icya mbere ni ukuvuga umuhango wo kwibuka kuri mu buryo bw'ikoranabuhanga. Uko ugenda birumvikana haba harimo ubuhamya bw'uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Icya kabiri haba harimo impanuro zitandukanye, ikiganiro ku mateka ya jenoside cyangwa se ikiganiro ku ihungabana, uko abantu bahuriye kuri iyo site, bahuriye aho hantu, uko babyumvikanye. Ariko hakaba n'impanuro zitandukanye z'abayobozi batanga ubutumwa bufata mu mugongo uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Ibyo byose byarateganijwe, ariko mu buryo bwihariye nk'abantu turi hano mu gihugu, turi hano mu Rwanda, ibyo ngibyo ibi bikorwa byo kwibuka dukoresheje ikoranabuhanga ni ibintu, reka tubivuge uko biri, ni ibintu bihuza abantu bajijutse. Ku buryo ni byiza yuko twagerageje kuvugana n'inzego, tubihuza na gahunda zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Abantu bareba uburyo hakoroherezwa aba babyeyi bacu, abakecuru, abandi bantu badafite ubumenyi, badashobora kwibuka kuri izi mbuga nkoranyambaga muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga tuba dukoresha. Abo bantu rero bagahabwa amahirwe muri iyi kwibuka 27, bazahabwa amahirwe ko bo bashobora nk'umuryango. Ntabwo ari umuhango abantu benshi bashobora kugenda ngo bahurire ku rwibutso,
ariko nk'umuryango abantu batarenga nka 15 bashobora kugenda bakajya ku rwibutso bagatwara indabyo, bagashyira indabyo ku rwibutso rubitse imibiri y'abantu babo, barangiza bashobora kuvuga isengesho bakahamara igihe gito, hanyuma bagataha. Ibyo rero nabyo biduha undi mukoro. Umukoro byaduhaye nuko ni ngombwa yuko aho hantu ku rwibutso hagomba kuzaba hari umuntu ubafasha igihe hashobora kuboneka ikibazo cy'ihungabana. Hakwiye kuba hari umuntu ushobora kuba hafi y'abo bantu akabashyigikira, ariko n'igihe bibaye ngombwa hakenewe umuganga ufite ubumenyi bwisumbuye, uwo muntu akaba ari umuntu ushobora gukora iyo communication agatabariza ba bantu bagiye ku rwibutso. Urebye ibindi ni ukuzakomeza guhuza ibikorwa by'abantu, by'ibigo, byaba ibya leta, ibigo by'abigenga. Uyu munsi birimo kutubwira biti tuzagira gahunda yo kuremera, yo gushyigikira abarokotse jenoside yakorewe abatutsi batishoboye. Ubwo nabwo muri kwibuka 27 igihe cyose tuzaba duhari tubahuza, duhuza ibyo bigo n'imidugudu yo hirya no hino bakwiye gusura imidugudu batuyemo. Ibi bikorwa rero ku muntu waba twumva ni kubera uburemere bwabyo, kubera ubwinshi bw'ibikorwa, ikintu kibidushoboza nkayibuka n'imiryango yindi y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi yibumbiye muri Ibuka, ni uburyo umuryango wacu Ibuka wubakitse hano mu gihugu. Ni umuryango ukorera ku rwego rw'igihugu, ni umuryango ukorera ku rwego rw'akarere, ufite komite ku rwego rw'akarere, ku rwego rw'umurenge, ugakorera ku rwego rw'akagari, na imidugudu irimo abarokotse jenoside tukagiramo abo twita ba focal point, imboni cyangwa ijisho ry'uwarokotse jenoside. Usanga rero uko zino nzego zubakitse zidufasha kubonera amakuru igihe, natwe niba hari icyo gukemura tukagikemura hakiri kare. Urebye ni uku twiteguye. Ikindi ntavuze byinshi ni uko nguko kwibuka 27 izagenda, ni uko tuzitwara imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi hano mu Rwanda. Murakoze. Naftali Nayishakiye, umunyamabanga wa kwibuka mu Rwanda, murakoze kuduha ishusho y'uko igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 27 kirimo gitegurwa mu Rwanda. Nkeka yuko twese uko turi aha ngaha bidufasha kubona iyo sura n'uburyo hari aho uvuze uti kwibuka mu buryo bw'ikoranabuhanga ni ibintu ubundi bitoroshye, ariko kandi binakorwa n'agatsiko k'abantu bamwe, kubera ibikoresho, kubera ubumenyi bw'ikoranabuhanga. Hari abantu bashobora kwifuza kwibuka mu mirenge no mu turere, bikaba byabagora kubera nyine amikoro ajyanye n'ibikoresho. Ntabwo nuko wenda umuntu atabitekerezaho cyane, ariko kugira ngo ubone ibikoresho, kugira aho ugira contact n'abandi bantu ku isi, bisaba kwigomwa byinshi. Bisaba amafaranga, bisaba computer, bisaba internet, bisaba umuriro, bisaba n'ibintu utabaza abantu bamwe ngo babibona ako kanya. Bikaba rero ari ikibazo koko uburyo bwo kwibuka. Nagira ngo mbonere aha ngaha niba Ahishakiye akitwumva, hari umushinga wigeze kubaho mu Rwanda wo guha telefone abarokotse jenoside benshi bashoboka, kugira ngo bajye bahanahana amakuru, nka kimwe mu gikoresho gishobora kubafasha guhanahana amakuru. Nkaba narigeze no guparticipa muri uwo mushinga hamwe na ARG,
twohereza telefone twabashije kubona ahangaha nka igihe mu Bubiligi mu Burayi kuko abantu benshi bo hirya no hino baparticipiye. Nagira ngo mboneraho mbwire abayobora ibuka hano mu Burayi icyo kintu bagitekerezaho ko bashobora kujya bafasha wenda abari mu Rwanda igihe bishobotse mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga kugira ngo abantu bahanahana amakuru. Ni ikintu turi muri mu isi igeze aho ngaho. Ako ni agakomantere narishyizeho, sinzi niba naba nibeshye ayishakiye. Murakoze, tubonereho tunabashimire rwose Karirima uruhare mwabigizemo. Nibyo koko telefone mu buryo bw'ikoranabuhanga hari abantu bagiye bafashwa babona ibi bikoresho bishobora kubafasha, kandi rwose nagira ngo ngushimire na ibuka zo muri diaspora zikorera mu mahanga, bamwe turi kumwe hano, ntabwo rwose bafite ku mutima gushyigikira abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bari hano mu Rwanda. No mu mwaka ushize twakoranye igikorwa gikomeye cy'ingenzi kijyanye no kuremera abarokotse jenoside bagizweho ingaruka zikomeye n'icyorezo cya COVID-19. Batanze inkunga ishimishije kandi abarokotse jenoside yakorewe abatutsi barabashimira. Ibijyanye rero icyo twavugaga ni uko hari abantu murabizi, muri abanyarwanda, amateka yacu murayazi, imibereho y'abantu bacu murayizi. Hari urugero ugiye kureba nk'aba babyeyi tuvuga ngo ni incike za jenoside yakorewe abatutsi, ni abantu usanga umuntu utazi gusoma no kwandika, ushobora gusanga afite imyaka hejuru ya 70, ku buryo nubwo yaba we afite n'ubushobozi bwo kuba yakwigurira telefone, ntabwo azi kuyikoresha, ariko uwo muntu icyo twavugaga, igihugu kimuha amahirwe, imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi imuha amahirwe, igihe yaba gifite akabaraga, gifite agatege, cyangwa se natwe umuntu uza aho ari ukagenda ukamushyira mu modoka, ukamugurira ururabyo cyangwa akarwigurira, ukamugeza ku rwibutso rushyinguyemo abana be, rushyinguyemo abo mu muryango we, agashobora kurushyira kumva ibitse iyo mibiri, biramushimisha cyane. Abo nibo twavugaga ko dushyira imbaraga mu gushyigikira, mu gufasha, umubare wa ngombwa bakaba bagera nyirizina ku rwibutso bagakora uyu muhango, kandi urabanezeza. Murakoze. Ayishakiye kwerekana uburyo bugaragara ibyo nari nkomojeho, ni byiza cyane. Twese rero ibyo narimo mvuga, navugaga nti tubonye isura y'uko mu Rwanda bazakora uyu muhango, iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 27 jenoside yakorewe abatutsi. Ayishakiye yabidusobanuriye neza mu buryo bwimbitse, ntabwo ndi bubigarukeho. Ni ibintu bamenyereye kandi bakora neza. Nkaba rero ngiye gusoza iki kiganiro. Niba hari umuntu waba ufite ikintu ashaka kongeraho, akaba yafata ijambo akavuga icyo yifuza, hanyuma tugasoza. Murangira. Urakoze. Nagira ngo nibutse ko iyi gahunda yose umuntu ashobora kuyisanga ku mbuga za Twitter, Facebook, Instagram za Ibuka Suisse, no kuri site internet Ibuka Suisse. Murakoze. Shimye wari umaze gutera agatoki imbere ya Murangira. Okay, murakoze. Nanjye ikintu nagomba kurangirizaho no gushimira, kandi ikindi twifuza nka Ibuka USA, twifuza ko nk'abayobozi ba diaspora hano yenda bagerageza bakajya badahuza amatariki kugira ngo mu gahunda bategura
natwe nk'abatangabuhamya bitazajya bitugora kuko kubera hose icyarimwe bishobora kugorana. Muri gahunda rero bagenda bategura bishobotse nyine tukagenda tugabana amatariki ariko tukirinda kuyahuza cyane, byadufasha muri gahunda kugira ngo zizagende neza ku ruhande rwabo kandi n'uruhande rwa Ibuka twese dukomeze gukorera hamwe nk'uko bisanzwe muri gahunda zose dukorana. Murakoze cyane. Murakoze. Ninde warubajije? Ni Jacqueline cyangwa ni nanjye icyo nashaka kongeraho ni uko tuzajya dutanga gahunda y'izindi za Ibuka kuko murabizi turacyari bashyashya, hari ibintu byinshi cyane tudafite hano iwacu ariko kandi biri mu zindi za Ibuka. Experience mufite mwese, ibiganiro byinshi, ntabwo rero twajya kongera kubisubiramo kandi nta kindi kintu turi bwongereho. Ni ukuvuga ngo gahunda z'abandi twebwe tuzazitanga hano iwacu. Nk'urugero niba nk'ikiganiro cyo mu Buholandi kwa Christina, ntabwo twakongera ngo tugiporogaramu kandi nta kindi turi bwongereho, ubwo tuzatanga link yo kwa Christina abantu bagikurikire. Ibyo mu Bufaransa, mu Busuwisi nabyo, kuko mufite abantu b'inararibonye, mufite abantu bafite experience, mufite abanyamakuru banditse ibintu byinshi cyane, abantu bakora mu nzego nyinshi twebwe hano tudafite kandi tutarabona ubushobozi bwo kuba twabishyira mu Kidage ngo tubisangize Abadage. Niyo mpamvu twebwe tuzabarore zanyu, ibiganiro byanyu tuzajya tubigeza ku bandi kugira ngo babikurikire. Murakoze. Ikintu gikomeye, ikintu gikomeye ko ibi dukora byose, ndagira ngo nkunganire mu kuba yaruvuze, ni ibintu dukora kugira ngo bitugaburire umwaka wose. Ibiganiro ntabwo ari iby'umunsi umwe, niyo mpamvu usanga abantu babikora bashyizemo imbaraga nyinshi. Ça devient des documents zigumaho, zikomeza guhanahanwa mu mezi akurikira undi mwaka wo kwibuka, ukundi kwa kane kuzaza. Ni ukuvuga niba uyu munsi ari tariki 7 mu Budage bibutse, mu Busuwisi, mu Buholandi na hehe hose ibihavugirwa, ntabwo ari ukuvuga ngo uyu munsi ngo byacitse ntabwo nzongera kubyumva. Oya, hari uburyo nk'uko wari ubivuze tuzajya tubifata tukabisangiza abandi, buri wese akazabigiraho access kuko biba birimo inyigisho nyinshi. Nk'aba bahanga ba Tiene na ba Murangira barimo bahamagara kugira ngo baganirize na ba Christina, ni ibintu bitabaho kenshi. Abo bantu rero ni ukujya mwaregistra bikajya bigira akamaro mu minsi ikurikiyeho, kuko nta kuvuga ngo jye sinari mpari ngo nari ahandi. Oya, ahubwo nibimara numva aho wari uri uzafata iby'abandi usangiza n'abandi, bityo bigira akamaro. Hanyuma Christina Safari, umwanya ni uwawe. Murakoze Karirima. Nagira ngo ni akantu gatoya nagira ngo nongereho, nshishikariza abantu kuzitabira ibi biganiro rwose hirya no hino, bakidisiponibiriza bakazumva ibi biganiro bizaba kuri uyu munsi wo kwibuka abatutsi bishwe muri 1994. Hanyuma tukabihanahana nk'uko mumaze kubivuga, tukabihanahana hirya hino. Twebwe nka Ibuka Europe tugira urubuga twagiye duhanahana amaporogaramu yose ku buryo tuzajya duhanahana hirya no hino. Abazakoresha amazumu tukaboherereza amalinke vuba. Ubundi natwe ibyacu hano mu Buholande biri kuri Twitter, biri kuri Facebook, biri kuri no kuri YouTube. Rero nashishikariza abantu bose bazumva iki kiganiro kuko igihe kirumvwa cyane, turabashishikariza rwose kuzabyitabira. Murakoze cyane.
murakoze Safa. Hari Nsanzimana nawe washaka gufata ijambo. Oui, Aimable, nagira ngo ubwo wagize iki gikorwa cyo kuduhuza, hari iyindi serivisi twagusaba, ni uko twese niba ushobora kuba waramaze deja gukurura amaporogaramu yacu n'amariye tuzacaho, wabikorera akantu k'akaritike cyangwa ukabishyira munsi y'iyi video uri bwohereza ahantu, ugashyiraho ahantu hose twese tuzahurira, cyangwa ukazakora ikintu cyohereza amaporogaramu yacu yose, kubera ko ukurikirwa n'abantu benshi barusha bugewe ndamutse boherereje babibona, ugakora izacu zose ukazishyira hamwe, numva byakoroha. Ikindi nashaka kuvuga ni uko abo bantu uvuze ari mu Busuwisi, ari mu Bufaransa, b'inararibonye b'abahanga tubasha kubona, ni ukubera ukuntu ibuka ahantu yamaze kugera n'ukuntu yamaze kumenya. Ibyo twashimira abantu bayoboye ibuka kuva kera, ari hano mu Bufaransa, Marcel Kabanda uzatanga n'ikiganiro mu Busuwisi na hano tuzaba turi kumwe, urumva ibintu babasha kugeraho. Ni uko ubu hari ahantu utumira abo bantu b'abamenyi banditse ibitabo, b'abajournaliste bakomeye, bakumva ko ibuka ibatumiye, ahubwo akenshi sinzi niba César arabyumva kimwe nanjye, baragushimira, turakoze kuba wadutekereje. Ni uko hari ingufu dufite kenshi tutapfa no kumenya twebwe ngo tube twari tuzizi, ariko ni ibintu byiza kujya tubitinyuka tugahamagara n'abandi, ahubwo tutajyaga dupfa gutinyuka. Murakoze cyane kuri iyo commentaire. Umuryango Ibuka ni umuryango ukomeye mu buryo bujyanye n'amateka uvuga. Ibyo uvuze nibyo, niyo commentaire nakoraho. Ni ikintu kitagirirwaho impaka. Niryo jambo navuga, ni umuryango utagibwaho impaka, ni umuryango ufite amateka akomeye ku isi. Ni umuryango ureba abantu bose bo ku isi, ntabwo ari umuryango urebwa n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi gusa, ni umuryango urebwa n'abantu bose bo ku isi, ku buryo rero umuntu wese wumva afite imanizime muri we, umutumiye kugira ngo abashe gushyira agatonyanga mu nyanja, arabyishimira. Ndabisubiramo, umuntu ufite imanizime, umuntu ufite ubumuntu, nta wakwanga kuza gufatanya nawe. Ibuka zo mu Burayi na ibuka yo mu Rwanda mufite umwihariko ko buri wese afite igihugu akoreramo, akajyana n'amategeko y'icyo gihugu, noneho mukaza guhurira ku mateka yanyu atuma mubibuka. Iyo rero umuntu arebye uburyo mukorana hamwe kandi mufite statut juridique itandukanye, byerekana imbaraga z'icyo kintu mu z'ayo mateka. Ntabwo ndi burenze aho ngaho, ndumva mubyumva. Nagira ngo mbashimire by'umwihariko kuba mwigomwe umwanya wanyu, mukaza tukaganira mu buryo murimo mutegura kwibuka ku nshuro ya 27 jenoside yakorewe abatutsi mu Bufaransa, muri Amerika, muri Hollande, mu Budage, mu Rwanda no mu Busuwisi. Tukaba tutagize amahirwe yo kubana na Felicite Ryamukuru uyobora ibuka mu Bubiligi, ariko nkanjye utuye mu Bubiligi, nagira ngo mvuge agenda nabonye kuri ibuka yo n'ambasade byo mu Bubiligi bohereje, kugira ngo abashaka kumenya gahunda uko imeze
niba mubinyemereye nayivuga cyangwa se perezida wa Ibuka muri Europe abe yabikora. Nta kibazo Aimable, ushobora kwitubwira. Kwibuka mu Bubiligi gahunda yabo iteye itya, ni tariki ya 7 Mata guhera saa 4 bazashyira indabo kuri stele ku rwibutso rwa Memoire mbese ruri Woriwe saa 4, icyo gihe hazaba ari saa 4 hano mu mujyi wa Bruxelles. Hanyuma saa 7 hazaba ku recueillement saa 1 z'umugoroba hazaba igikorwa cya Ibuka Memoire Justice kizaca cyo kwibuka kizaca kuri réseaux sociaux, kuri YouTube, umuhango wo kwibuka nyine uzayoborwa na Ibuka Belgique saa 1. En fait ni cérémonie eshatu. Saa 4 hazaba dépôt de gerbes de fleurs à la stèle érigée en mémoire des victimes du génocide contre les Tutsis. Hanyuma 13h habeho cérémonie de recueillement. Byose bizaca kuri chaîne ya ambassade ibyo bya mu gitondo en direct. Hanyuma 19h soirée de la mémoire d'Ibuka Mémoire et Justice Belgique, cérémonie à suivre en direct, donc zaca live kuri chaîne ya Ibuka Mémoire et Justice. Ni cérémonie urebye eshatu gusa mu munsi w'itariki ya 7. Niyo gahunda ufite kugeza ubu, ntabwo nta yindi ubwo ibikurikiye tugenda tubyeshanja hagati aho ngaho. Ndagira ngo bashimire dusoze Ibuka Italia. Ibuka Italia ntabwo wayimpa yitubwire ayikoherereje nkuko nabigusabye zose uze kuzishyira hamwe zihe abantu bose. Yego. Murangira mpaye ikizame kuko yanditse mu Gitaliyani. Reka ngerageze. Azaba ari tariki ya 7 guhera saa 11. Kuri gahunda hazaba hari abazavuga, abazafata ijambo barimo Consul Honoraire w'u Rwanda mu mujyi wa Milano twa Enrico Laria Mora. Hazaba hari umuyobozi umwe mu mujyi wa Milano Diana Alessandra de Marchi. Hazaba hari uhagarariye diaspora mu Butaliyani, diaspora y'u Rwanda mu Butaliyani. Hazaba hari umunyeshuri uhagarariye communauté y'Abanyarwanda b'i Roma. Hazaba hari Consul Honoraire mu mujyi wa Torino. Hari famille Igihozo nayo izagira ikivuga, bakaba bafite umutangabuhamya ni Samuel Musabyimana uva muri Ibuka yo mu Suisse. Hanyuma ijambo ry'umuhagarariye u Rwanda Son Excellence Dr François Xavier Ngarambe, hanyuma na presidente wa Ibuka mu Butaliyani Honorine Mujyambere. Gahunda ikazaba ica kuri za Instagram, YouTube na Facebook kuri ayo masaha ya saa 11 ku itariki ya 7 z'ukwa 4. Gahunda imeze gutya. Iyo na moderateur ni Leon mu Nyirigi. Voilà. Hanyuma ugize neza kuko presidente wa Ibuka Italie nawe
Honorine Mujyambere yari yagerageje kuboneka ariko nawe ntiyabonetse kubera akazi. Ubwo ndagira ngo babwire yuko twabashije kugerageza kuvuga gahunda zabo. Murakoze rero. Etienne Nsanzimana, Chimier Janson, Safari Christina, Jacqueline Blam, na Murangira César, Naftali Aishakiye, rwose mbivanye ku mutima mbashimiye uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo mutubwire uko gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 27 izagenda. Ibi bikaba biri mu rwego rwo kugira ngo ibintu bikorerwa abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi n'Abanyarwanda bijye bimenyekana, abantu babigiremo uruhare, mesaje zirimo zibashe kumvikana, kuko nibyo ibyo dukora byose no kugira ngo abana bacu bazabeho mu buzima bwiza buruta ubwo twebwe twabayemo, kuko umuntu aba ashaka ko uko bigenda bikora biba byiza kugira ngo bibe bibi. Ni ibyo ngibyo, niyo mpamvu rero izi gahunda nk'izi zigomba kumenyekana kugira ngo zitange umusaruro mwiza. Mbijeje rero yuko mbigeza kubo ngomba kubigezaho, namwe mugire imyiteguro myiza yo kuzibuka ku nshuro ya 27 mu mutuzo Jenoside yakorewe Abatutsi. Umugoroba mwiza, murakoze cyane. Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde. Murakoze cyane Karirima, namwe mwese murakoze muvandimwe Karirima. Murakoze, bye bye. Murakoze.